Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro twiga ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Abanyeshuri bo mu mwaka wa kabiri w'amashuri abanza ndabasuhuje. Mbahaye ikaze mu isomo ry'Ikinyarwanda ry'uyu munsi ritangirwa kuri radio. Muri kumwe na mwarimu wanyu Yosua ukomeje kubafasha gusubiramo isomo ry'Ikinyarwanda muri mu rugo iwanyu binyuze kuri radio. Muribuka inkuru n'abasomeye mu isomo riheruka. Ngaho bwira umuntu muri kumwe umutwe w'inkuru twize cyangwa uvuge mu ijwi riranguruye niba nta muntu muri kumwe. Murakoze cyane. Inkuru twasomye ni abana babihehe. None se ninde watubwira iki inkuru abana babihehe yatwigishije? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe isomo twigiye mu nkuru abana babihehe. Rimwe mu isomo twize mu nkuru abana babihehe nuko tugomba kujya dufasha abaturanyi bacu. Uyu munsi turiga gutahura no kwandika igihekane gishya. Mu gihe abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu babari hafi bashobora kubafasha, murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ndajya mbaha. Mbere y'uko dutangira, reba ko ufite ikaye cyangwa urupapuro n'ikaramu hafi yawe. Wowe ubifite ni byiza cyane, ntuve iruhande rwa radio dukomeze twige. Wowe utabifite, nguhaye akanya gato ko kujya kubishaka. Iyi ndirimbo ngiye kubashyiramo ntirangire mutaragaruka, sibyo? Twiga Ikinyarwanda. Babyeyi, igihekane tugiye kwigisha abana muri iri somo kiboneka mu gitabo cy'Ikinyarwanda cy'umunyeshuri cyo mu mwaka wa kabiri. Niba umwana ataragitahanye muhira, wagisanga kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning.reb.rw. Niba ubasha kugikuraho wakireba ukajya ku rupapuro rwa 99 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho, ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Akanuma karitse ku nkombe z'iki yaga gatera amagi, amagi akanumucya hari haciye igihe karaturaga hava mutwana kakazinduka kajya kudushakira ibyo kurya. Abana muteze amatwi radio, nizere ko mwese mwamaze kubona amakaye n'amakaramu cyangwa impapuro. Ngaho buri wese nafatikaye n'ikaramu bye, muriteguye? Byiza cyane. Ngaho reka dutangire. Uyu munsi turiga igihekane nsa. Turakora kandi imyitozo yo kwandika igihekane nsa hamwe n'amagambo arimo igihekane nsa. Igihekane nsa kigizwe n'izihe ngombajwi? Murakoze cyane. Ndizera ko mwese mwabimenye. Igihekane nsa kigizwe n'ingombajwi ebyiri: na na sa. Ingombajwi na na sa nizo zitanga igihekane nsa. Igihekane ni nsa. Musubiremo: igihekane nsa. Twongere: igihekane nsa. Nanone: igihekane nsa. Murakoze cyane abana.
ubu noneho tugiye kuririmba ka karirimbo kadufasha kwibuka igihekane twize. Mutega amatwi mwumva uko nkaririmba. Zikuvuga neza ijwi nsa tsa tsa, twese tuvuge neza ijwi nsa tsa tsa, nawe vuga neza ijwi nsa tsa tsa, twese tuvuge neza ijwi nsa. Ngaho none namwe nimumfashe tugasubiremo. Zikuvuga neza ijwi nsa tsa tsa, twese tuvuge neza ijwi nsa tsa tsa, nawe vuga neza ijwi nsa tsa tsa, twese tuvuge neza ijwi nsa. Abana muteze amatwi radio, murakoze cyane. Aka karirimbo muraza gukomeza kukaririmba nyuma y'isomo. Ubu noneho ngiye kuvuga amagambo atandukanye arimo igihekane nsa. Muratega amatwi ko mvuga ijambo hanyuma murisubiremo. Ijambo rya mbere ni insina. Musubiremo insina. Twongere insina. Ijambo rya kabiri ririmo igihekane nsa ni insenda. Dufatanye gusubiramo insenda. Nanone insenda. Byiza cyane. Abana, noneho nimwe mutahiwe gushaka amagambo arimo igihekane nsa. Sibyo? Murashaka amagambo atatarimo igihekane nsa, uyabwire umuntu mukuru muri kumwe cyangwa uyavuge mu ijwi riranguruye niba uri wenyine. Murakoze cyane. Amwe mu magambo mushobora kuba mwabonye arimo igihekane nsa ni niyo nsaba, kansinga, nsukure n'ayandi. Ndakunda gusoma biha umwanya uhagije, kandi iyo ukunda gusoma ufata neza ibitabo. Ababyeyi bamfashe nari mu nawamfashe, inkuru nziza mudusomera zidukundisha gusoma, kandi iyo dusoma niko twunguka ubumenyi. Abana muteze amatwi radio, reka noneho twinjire muri ka gakino kacu ko kurebesha ibikumwe hejuru mu gihe twumvishe ijambo rivuzwe ririmo ijwi twize, cyangwa tukabirebesha hasi mu gihe dusanzwe nta jwi twize ririmo. Ngiye kuvuga amagambo nitonze. Ndabasaba gukurikira. Nimwumva ijambo ririmo igihekane nsa, murarebesha ibikumwe byanyu hejuru. Ariko nimwumva ijambo ritarimo igihekane nsa, murarebesha ibikumwe byanyu hasi. Niba hari umuntu mukuru muri kumwe cyangwa umuvandimwe, aragufasha muri uyu mwitozo. Muriteguye dutangire. Ijambo rya mbere ni insina. Reka nongere nsubiremo insina. Ngaho murebeshe ibikumwe byanyu hejuru cyangwa mubirebeshe hasi. Mwarebesheje ibikumwe byanyu hejuru cyangwa mwabirebesheje hasi ku ijambo insina? Nizere ko mwese mwarebesheje ibikumwe byanyu hejuru. Nibyo koko mu ijambo insina harimo igihekane nsa. Byiza cyane. Ijambo rya kabiri ni insenda. Reka nsubiremo insenda. Ngaho murebeshe ibikumwe byanyu hejuru cyangwa mubirebeshe hasi. Mwarebesheje ibikumwe byanyu hejuru. Niba ari uko mwabikoze ni byiza. Nibyo koko mu ijambo insenda harimo igihekane nsa. Byiza cyane. Ijambo rya gatatu ni iminwa. Reka nsubiremo iminwa. Ngaho murebeshe ibikumwe byanyu hejuru cyangwa mubirebeshe hasi. Mwarebesheje ibikumwe byanyu hasi.
niba ari uko mwabikoze ni byiza. Nibyo koko mu ijambo iminwa nta gihekane nsakirimo. Byiza cyane. Ababikoze neza rero mwese ndabashimiye cyane muri abana beza. Reka mbahembe n'aka karirimbo gakurikira. Ngaho ni muduhe urubuga rwo gusoma. Abana muteze amatwi radio, noneho tugiye gukora umwitozo wo kwandika igihekane nsa. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa kabiri. Mbere yo kwandika, ndashaka ko buri wese ahitamo uburyo abikoramo. Ushobora gukoresha ikaramu n'urupapuro cyangwa agakaye kawe. Ndabaha akanya gato ko kwitegura, ubundi dutangire mu gihe twumva aka karirimbo. Somera ku ishuri ndetse n'iwacu ndasoma ibitabo byanjye bifata neza uko bikwiye kandi nsinda andi masomo kuko nzi gusoma. Noneho nimureke twandike igihekane nsa. Ese muribuka inyuguti zigize igihekane nsa? Niba uzibuka ngaho zibwira umuntu mukuru muri kumwe. Ndakeka mwese mwazimenye. Igihekane nsa kigizwe n'ingombajwi ebyiri. Na na sa. Musubiremo na na sa. Mwibuka ko tuza mu kwandika igihekane twandike inyuguti zifatanye. Turabanza twandike na, hanyuma dukurikizeho sa, zombi zegeranye. Ngaho nimugerageze kwandika icyo gihekane ku mpapuro zanyu cyangwa mu makaye yanyu. Niba hari umuntu mukuru muri kumwe aragufasha muri uyu mwitozo. Niba kandi ufite igitabo cy'umwaka wa kabiri, wereba uko igihekane nsa cyandikwa ku rupapuro rwa 99. Ababyeyi banjye barezi namwe bayobozi, muzirikane inshingano zanyu zo kudufasha kumenya gusoma. Aheza hejo hacu abana muteze amatwi radio, murakoze cyane kwimenyereza kwandika igihekane nsa. Niba mugikeneye gukomeza kwimenyereza, murakomeza nyuma y'isomo, mureke dukomeze. Ubu noneho tugiye gukora umwitozo wo kwandika amagambo arimo igihekane nsa. Ndasubiramo buri jambo inshuro eshatu, nindangiza mbahe akanya mwandike. Murategereza mbanze nsubiremo, noneho namwe mutangire kwandika. Muriteguye? Reka dutangire. Ijambo rya mbere ni yansomeye. Reka nsubiremo yansomeye. Nanone yansomeye. Ngaho nimwandike. Ijambo rya kabiri ni igipfunsi. Reka nsubiremo igipfunsi. Nanone igipfunsi. Ngaho nimwandike. Ijambo rya gatatu ni konsa. Reka nsubiremo konsa. Nanone konsa. Ngaho nimwandike. Murakoze cyane ku bafite igitabo cy'umunyeshuri cyo mu mwaka wa kabiri. Mwareba ku rupapuro rwa 99 mugakomeza kwimenyereza.
umuntu mukuru wundi muri kumwe yabafasha kureba niba mwabikoze neza hanyuma akabakosora. Ndabashimiye cyane n'uburyo mwakoze uyu mwitozo. Muri abana beza cyane, ni mwiha amashyi. Ndetse reka mbahembe n'aka karirimbo. Bayobozi ni mufasha abana kuzagera ku bushorishori bw'ubushobozi bifitemo. Iyo umwana ashobora gusoma burya ashobora no kwiga, kandi yashobora kwiga agirira igihugu akamaro. Uko abana benshi bamenya gusoma ni ku bukungu bw'igihugu bwiyongera. U Rwanda rukeneye abaturage bajijutse kugira ngo tugire iterambere ryihuse kandi rirambye. Twigisha abana gusoma, mubyeyi higisha umwana gusoma. Tuzi umwana gusoma. Bana tujye dukunda gusoma. Je buri munsi mfata iminota 15 nasoma ibitabo. Abana bazi gusoma neza nibo batsinda amasomo neza. Ni murubuga nsome, murubuga nsome. Babyeyi, nimwibuka ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni, hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda kanyenyeri, rimwe, gatatu, kane, akadirishya, hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye, harimo na TVT. Abana, byanshimishije cyane uyu munsi kwigira hamwe namwe gusoma no kwandika igihekane nsa. Mwabyishimiye namwe. Dutega amatwi umukoro. Ngaho rero mukomeze gushaka andi magambo arimo igihekane nsa. Amagambo muze kubona muyandike, maze muze kwereka ababyeyi banyu cyangwa abantu bandi bose mubana. Murasabwa kandi no kwandika interuro irimo igihekane nsa. Mushobora kwifashisha igitabo cyanyu cy'umunyeshuri ku rupapuro rwa 99, mugakomeza kwimenyereza gusoma no kwandika amagambo n'interuro birimo igihekane nsa. Mwibuke ko ubutaha tuzakomeza n'irindi somo. Ntihazagire rero n'umwubura, sibyo banyeshuri beza? Ubwo rero ubutaha buri wese azaba afite ikaye n'ikaramu naho kwandika. Buri wese kandi ubutaha azaba ari kumwe n'umuntu mukuru uzajya amufasha. Ngaho mukomeze kwitwara neza no kuba abanyeshuri beza. Mukomeze kandi kuguma mu rugo, sibyo? Mwibuke kandi gukomeza gukaraba intoki kenshi mukoresha amazi meza n'isabune. Ababyeyi namwe, turabakangura gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Turabashishikariza kuzakurikira andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radiyo. Mwakoze cyane kwigana natwe. Nimumfashe dushimire UNICEF yatwemereye gukoresha indirimbo nziza mwumvishe muri iki kiganiro. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning akadomo reb akadomo rwa, cyangwa kuri YouTube channel yitwa reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID somo menye. Kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari ikiganiro Twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID somo menye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some.